Yesu ashimwe. Muraho neza abana b'Imana. Reka izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Twongeye kubasuhuza dushima Imana yongeye kuduhuza mu buryo nk'ubu ngubu. Mu mwanya w'ibyigisho by'ishuri ryo ku Isabato biyobora kuze kwiga Bibiliya. Turimo dusoza cya gitabo cyacu cya Mariko, ubutumwa bwiza bwa Mariko na Mariko. Ni igitabo kirimo ibintu byinshi cyane. Twabonye imirimo ya Yesu, urugendo rwe rwa nyuma rwo turimo turiya kuri iyi si. Turangije yarafashwe acika urubanza igihe cumi na kimwe. Tugiye ku cyigisho cya cumi na kabiri kivuga ngo nyuma yo gufata acika urubanza noneho yaciriwe urubanza kandi arabambwa. Ndi kumwe na Janvier Ntihanabayo, nge ni Ndekwa Tumusifu Daniel. Reka Janvier adushyire imbere y'Imana tukinjira mu cyigisho. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana ikomeye, Mana iriho kandi yahozeho. Yego. Urera no kuri izina ryawe ryo hejuru. Amen. Muri aka kanya abana bawe twicishije bugufi. Twiteguye kunyuzwamo ijambo nawe. Ariko nanone data uja hari abadukurikiye nabo biteguye data kumva ijambo riturutse kuri wowe. Dusaba gizeho umwuka wawe muziranenge. Amen. Udusobanurire ijambo kandi rigiye kudusiga uko ryadusanze. Ahubwo duhinduke rwose. Amen. Tumenye yuko uri Imana kandi uri ijambo, kandi tumenye n'iki dushakaho mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen. Murakoze cyane. Yaciriwe urubanza kandi arabambwa. Turi mu cyumweru cya nyuma kuva ku gice cya cyenda cya Mariko kugera ku cumi na gatandatu. Turi mu cyumweru cya nyuma. Mu cyumweru cya nyuma iminsi irindwi yafashe ibice birenga umunani byose byari byitaho. Icyumweru gitoroheye cyane Yesu Kristo. Twatangiye hari umuntu witonda atanze inyunganizi turimo twiga igitabo cy'ubuvuzi byose. Aravuga ngo twakunze kumva inkuru za Yesu akiza ibirema, akiza abakiza ibimuga, azura abapfuye, agaburira abantu. Twatimo twiga nyine ku musozi wa Elayono akije ukeke. Noneho ariko noneho iyi nkuru yo noneho nta gitangaza kirimo, ahubwo ni ibintu biri kureba abakirisito. Na hari isano yabo n'Imana igomba kubakirwa. Hano tugeze rero, tugeze ahantu umurimo wa Yesu ukiza ibirema, uwo ukiza abapfuye no kugaburira abantu, ahangaha nta mwanya byari bigifite. Rwari urugamba rurusakiranye aho ingingo nyamukuru yari yamuzanye igomba kugerwaho. Hari ibintu biba mu ma relationship. Mu relationship hari ibintu biba mu mibanire y'abantu. Tuvuge kaje kubarambagizanya bengo none byumve neza icyo tujya kuvuga. Hari impano ziva ku bakobwa no ku bahungu bakundana barimo bagira ute. Ziriya mpano ni nziza, zikomeza ubucuti. Iyo umukobwa aguhaye impano biragushimisha, nawe iyo umuhaye biramushimisha. Iyo musohokanye mukajya ahantu mugasangira nabyo biramushimisha. Ariko hari ingingo nyamukuru ibintu byose mukora biba byerekezaho. Eda ishobora kuba ari iyo kubana mugakingiranwa. Ibyo byose biba bibagarira iyo ngingo. None iyo ngingo ikozweho, bya bindi bishobora kurangira cyangwa umujyi wigakomera. Aha ntabwo mwumvishe neza. Abana mu rugo, umugore n'umugabo, iyo abantu bashyingiye mu rugo bagiye kubana, nubwo hari igihe byanga, ariko ikintu muri Bibiliya bavuga ngo si byiza ko umugore aba wenyine cyangwa umugabo. Bivuze ngo abantu barakwiye no kubana bagakunda, umugore n'umugabo bakabana nta kibazo. Ariko iyo bahuye byanze bikunze, bakeneye gukura undi muntu urubyaro. Bya bindi byose birangira urubyaro rubonetse. So imikino yose iba yarabaye iba yarateguzaga kuzagera aho hantu. Yesu nawe ibyo yakoraga byose, gukiza abantu, kubavura, kubazura, kubayigisha, kujya impaka, bigamije igikorwa cya nyuma kizaba ubwo azatanga ubugingo bwe bukabicunguye abantu bahakwiye gupfa. Byagaragaye mu gitambo cye igisambo turabona mu mwigisho, igisambo baraba cyagombaga kwicwa. Abantu b'abanyamadini bari barabisomye, Uwiteka arabakoresha basoza ubuhanuzi ibyo batazi. Yesu akwiye gupfa na baraba bakakwiye gupfa, none babohorere nde? Ati bohora baraba.
Buri kintu bavuze cyari cyo. Ikintu cyari bavuze nubwo bakiwe mu mutima w'urwango bagaga Yesu. Ariko cyari kintu kingenzi cyane kuko yabaraba abambwa. Abaye kuzakurikiraho nibo. Ariko kubaga kwa Yesu. Kwagize umubabaro. Byatumye umunyabyaha wese abambura. Nakuri. Tugiye gucyumwa cyanyuma cy'umubabaro. Ariko n'uri umubabaro. Nubwo umubabaro ari umubabaro wa Yesu. Uko yagenze uko bagenze iki kibise niko bazagenza n'icyumwe ikindi kirikomeye abantu babambye Yesu bakamucira urubanza bakamufata biteguye gufata n'abayoboke bose Petero bamuganura wowe ntabwo kumwe na Yesu mwe muri kumwe abafashe turi bamubazaga Yesu yaje kureba bose abagaragu ba bose babaje Petero ibi ni ibintu bizagenda byisubiramo ku isaha ya cyenda Yesu avuga ijwi rirenga ati Elayo Eloi Eloi lama sabakitani risobanura ngo mana yanjye mana yanjye niki kikundekesheje amagambo akomeye cyane imana umwana imana umwuka wera imana data Yesu yageze ahantu yibona asanga atakiri muri iyo guru baranditse bavuga byose ngo igihe Yesu yari kuvugana amagambo ngo arebye imana buri imana itakiri kwita ku bintu yamuteye umugongo pe yamuhunze yaguteranye si uko imana yanga umwana wayo ahubwo urwango imana yanga icyaha ngo rwatumye n'igihe umwana we yatakaga kuko ngo Yesu akimara kuvuga ngo ibyaha by'abasambanyi bose basambanira Nyabugogo basambanira Rusaka basambanira Amerika basambanira Kongo ibyo byaha by'abasambanyi bose igihano yabagenewe ntugiye kubabaraho ngiye kubapfira abicanyi bose bishe abantu bakica abantu ababisha urubozo ababakoze ntugiye kubabara ngiye kubapfira barabo kuko ngiye kubapfira urupfu rwari gupfa ngiye kurupfa ngo ayo magambo Yesu yavuga ibyaha byabo bantu bose byasigaza ku mwana w'Imana ku mutwe bimusaho ngo bigera muremereye baranditse mu gitabo byose ramango iyo hatagira umuntu ukubita ubushi ntihagire umuntu ugira ute byari kumuhitana iyo ubwabyo byari kurangira guturikira agapfa nuko arangije uburemere bwabyo mana yanjye niki kikuneke niki kikunekeje Yesu yasogongeye kubibwira icyaha niyifuza ko undi muntu udukurikiye uzabusogongeraho kuko yaduciriye hano atiza ubwo kwa haca muri mariko 19 na 25 na bivuze mariko 25 na no tuzi bano cyane mariko 25 tugiye kwibanda ko mariko 25 muri icyumweru duhereye ku kibazo cya Pilato kigira giti ni wowe mwana wa ni wowe mwami w'Abayuda kugeza kukubona kukukobana kw'Abisirayeli binyuze ku sorry kwa basirikare binyuze ku kimenyetso cyashyizwe hejuru y'umusaraba wa Yesu ndetse no gusekwa n'abayobozi b'idini ubwo bavugaga bati yakirije abandi ntabasha kwikiza hamwe no kugaragara mu buryo butunguranye kwa Yosefu umunyayimataya gice cyuzuyemo gushinyagura kuninura ukomeye kugaragaza ukuri gukomeye kwerekeranye n'urupfu rwa Yesu n'icyo bisobanuye hano tugiye kwinjira in short tugiye kwinjira mu bugome Yesu yakorewe mu gashinyaguro mu kuntu abantu bamushinyaguriye aho gahinda kavuze katumye Yesu avuga ati data ni iki kigundekesheje ngo nta umuntu kuri iyi si nandi bamurikira urupfu rw'umuperezida wapfuye nabi kuri iyi si uwo bita Samuel Roto no muri Libya ndatekereza nibeshye sinzi banyihanganira Samuel baba kwa mupeza wapfuye nawe ku isi iyo uri kureba ukuntu yapfuye icyo yakubiswe ubona arapfuye nabi wakwi bava ko Samuel rero umuntu wapfuye nabi ku isi ariko ntabwo yageza ku rupfu Yesu yapfuye bishoboka bakavuga ngo Kadafi yapfuye nabi ngo yarakurubanywe ibintu nyine byinshi cyane ntabwo yageza ku rupfu umwami wacu yapfuye tugiye kureba muri icyo cyumweru ubugome no gushinyagurirwa byakorewe Yesu akantu ka mbere kabe mu kumushinyagurira ni wowe mwami w'Abayuda niko ni wowe mwami w'Abayuda tubwire bari gusomera muri Mariko 20 ya mbere bari bashobora turebe
ngo bashyira Yesu Pilato bashyira Yesu Pilato umuseke utambitse uwo mwanya abatambyi bakuru n'abakuru b'abanditsi n'abanyarukiko bose bajya inama baboha Yesu bamujyana baramujyana bamushyira Pilato Pilato aramubaza ati ni wowe mwami w'Abayuda nawe arabasubiza ati nawe aramusubiza ati wakabimenye ugarukiye aho ngaho rino jambo abize ikinyarwanda ni ijambo wakabimenye ijambo wakabimenye mu kinyarwanda none kubizi urabimbariza iki ntabwo ni icyo wavuga kuri iyo uravuga ngo wakabimenye hari ibintu biba byarirengagijwe before byatuma itabona amakuru hari ibintu warakoze before cyangwa wakabimenye ariko ntubimenye hari wewe ngo wakabimenye Pilato yari ku ngoma kiriya gihe Abayuda bari ku ngoma kiriya gihe kuvuga ngo Yesu akavuga ngo wakabimenye iri jambo ryose se urajambiye ririmo gucira iteka ku buryo bukomeye abiga icyongereza hari ibintu bitaga ama if clause habaga if clause ya mbere na if clause ya kabiri na if clause ya gatatu muri if clause ya gatatu ni ibintu byakwiye kuba byaragufashije ariko bitagifite igariro byamaze kurangira Pilato yari muri if clause ya gatatu kuko wakabimenye kuko mvuka mu makuru warayamenyeshejwe wari ku ngoma nakoze ibitangaza ureba ibitangaza byose ko wanangiye umutima wawe ibyo kumba wakaye ko warabimenyeye usobanukirwa wakomeza nawe aramusubiza ati wakabimenye ngo ari gatatu maze abatambye bakuru bamurega byinshi Pilato yongera kumubaza ati mbese ntacyo wireguza ko bakureze byinshi yego ariko Yesu ntiyagira ikindi amusubiza bituma Pilato atangara yego gatandatu wese gatoshya ngaho nicyo gihe ngo wakabimenye Pilato yaje ngo wakabimenye kimugeraho yaratangaye jambi yaratangaye niwo mbishaza ngo Yesu amubwiye Yesu yagiye ngo wakabimenye akishirekere ari abatamira baraza muri gihe baravuga wa mugabo ntabwo wiregura ntabwo wiregura ntabwo byawe byinshi ntabwo Pilato yaravuze kuko natayi wayi narangaye ntabwo ikora nasobanukiwe ibyawe neza imbye neza ariko igihe cyatambutse none se basi kubyo wakorega nta n'icyo wakiregura komeza usome wumve mwanzuro Pilato Pilato acira Yesu urubanza rwo kumubamba rero ni umutwe yego nubwo muri iyo minsi mikuru uko umwaka utashye yaramenyereye kubohora abantu kubohorera abantu imbohe imwe iyo babaga bamusabye nuko muri icyo gihe hariho uwitwaga Baraba wabohamwe n'abari bagomye bishe abantu muri ubwo bugome abantu abantu barazamuka batangira gusaba ko abagirira nk'uko yamenyereye Pilato arabaza ati murashaka ko mbabohorera umwami w'Abayuda kuko yamenye yuko ishyari ari ryo ryatumye abatambyi bakuru bamutanga Pilato wakabimenye amenya ko ishyari uyu muntu uriya amateka yose ibintu byose biri mu gihugu birabiza kwa perezida aho Yesu yakizaga umuntu Pilato yarabimenyaga raporo zatwaga noneho arangiye ngo Pilato uyu muntu nta makuru mabi n'umwe muri karitsiye nta makuru mabi ikintu kimwe nyahantu uyu muntu ni ishyari ry'abayuda ry'abene wabo kuko yamenye yuko murongo wa cumi kuko yamenye yuko ishyari ryo ryatumye abatambyi bakuru bamutanga cumi na rimwe maze abatambyi bakuru boshya rubanda bati ahubwo Baraba aba ari we babohora Pilato yongera kubaza ati ndamugirane uwo mwita umwami w'Abayuda uyu muntu ndamugirane maze bongera gusubiza bati nabambe mubambe
maze barushaho gusakuza cyane bati mubambe nuko Pilato ashatse gushimisha abantu ababohorera baraba amaze gukubita Yesu imikoba aramutanga ngo abambwe conscience ubumuntu yari yarangiye gukora kuri bo uko muri conscience iri gukora kwa n'umuka wera kenshi muka n'ubundi wabakora n'umuka wera n'uwo umuntu harimo ikintu cyo gutinya harimo ikintu cyo kureje gukora noneho iyo ngo umuntu atenze intambwe akajya mu nzira aho conscience idashobora kuba ibyumviro bya mugwe kwikira iki we arahangiza hari ibyumviro byiza bya mumuntu bimubuza ati have iyo cyo kintu kibuze ngo have ni usanga umuntu yakoze ibijya ibyo yishaje muri conscience yabo igihe kino ashaka kumwica conscience yabo ati ngiye ari mwaka mwisho umuntu birabe nabi abantu barabateramo guye kuri umuntu baramwebe bitangaza ngo kantu kara akantu kitwa kabuzaga abo bantu kabuzaga abantu none ikindi gihe mu gihe bari bari kunama Herode nani nikojemo na waramba tse ibintu amateye kwacha byeme Herode koshya sende birakugenda ngoro kubivamo abyivana ba bivamo barakwivuyemo nabo baratinya ati ko tutari kubivuga tugiye yuri ariko ya ngo bihane koshya se uko bahatega kwihana cyangwa ngo ubumuntu bwabo ngoba aho ya ngo bihane bashaka indi ntambwe yo kugira ngo bakore ibintu noneho aho nta muntu basha kubacyaza ngo iyo bigenze gutya rero kuko conscience umuntu aba yabaze kuyikuba umuntu atekereza kugumve ngo uwiteka ari kumuntu akiyobora nta kuko umuntu atakiyobora rero umuntu agomba igihe cyose kuba afite umuyobozi ahantu hari abantu babiri ayo bakesha akaba umuyobozi ako kanya ngo iyo bavuye mu biganza by'Imana bahita ajya muri Satani ako kanya rero ngo igihe ngo baraba yabazaga ngo mbabohorere Pilato umuntu Pilato yabazaga ngo eha igihe Pilato yabazaga ngo mbabohorere hano baranditse ngo n'abatambyi bapunze ariko rwose n'ubwo bivuzwe byose hari amagambo agira inangaye ndetse ugasubira mu nyandiko ubutumwa bwatoranijwe baravuze ngo abari bicaye muri iyi sare cyari igisare kinini cyane bose bakurikiye ibibazo rwose ukumva rwari rwahereye nijoro ari urukerera noneho ngo Pilato akibaza ngo abadayimoni bari buzuye muri abo bantu bahise bapunda amajwi yazamura hejuru bahise basakuriza rimwe abadayimoni ngo barasakuza ab'imbere basakuza ngo Yesu nabambwe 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 ab'inyuma bakumva imbere gusakuza abadayimoni kujya kujya gusakuza inyuma ngo nta muntu uri mu rukiko wabumbuye akanwa ngo ahubwo buri wese yumvaga mugenzi we ari kuvuga ngo nabambwe nabambwe ariko kuko bari bari ahantu batagomba kuba babaye bagiye muri birthday yo hari mu bati aya ya Herode ya Herode aba bantu bose barasha Yesu azaba barwa kuko bari bamubwiye kuri Satani komeza aho okay yaragiye hano iki nta kuvuga ngo ni wowe mwami w'Abayuda icyaha bagaga Yesu imbere ya Pilato ntabwo cyavuzwe ariko biroroshye kumenya icyo bamuregaga ushingiye ku bazo Pilato yabajije Yesu ni wowe mwami w'Abayuda mu bihe byo mu isezerano rya kera Isirayeli yimikishaga amavuta abami banyu bityo ntabwo bikomeye kubona uburyo ijambo Mesiya uwasizwe ryagomba guhuzwa n'icyubahiro cy'umwami maze bikagaragara ko Yesu ahanganye n'umwami w'abami bityo ikirego cyagejejwe ku banyarukiko ni ukwigereranya mu gihe ikirego cyagejeje ku mategeko ari ukwangisha abaturage abantu ba mbere ibintu bye bitandukanye iyo bajyaniraga Yesu itegeko bazi ko rikomeye niryo bavuga ko yishe mu Bayuda mu Bagiriki bari na itegeko ry'ibiburire mu nzira ya kera ngo uwita Imana cyangwa akayituka uwo muntu aterwa amabuye apfe arangire bityo muri mu rukiko bahise bashyiraho ngo uyu muntu yigereranyije n'Imana ibi navuga kwa Pilato nta tegeko Roma bagiraga ryagiye guhana Yesu ariko bageze kwa Pilato bahinduye icyaha baravuga ngo ntabwo yigereranyije ahubwo yari ashaka gukora kudeta ngo ni umwami yiyita umwami yiyita umwami none naramuka abaye umwami nawe Pilato ntabwo uzasiga ntabwo uzasiga
muri Mariko cyo gatanu havuga iby'umuhango wo kubohora imbohe wakorwaga mu gihe cya Pasika. Waruzi ko buri gihe perezida agira igihe ajya kuri magereza agatanga imbabazi ku wafungwa. Muri kiriya gihe rero kuri Pasika ha umuperezida yajyaga agafungura imwe umwe akarokoka. Pilato yabajije imbaga y'abantu niba bashaka ko ababohorera umwami w'Abayuda nubwo nawe ubwe atari uko yabishakaga nabere mashinyagura. Aha yashakaga gushinyagura yavuze ibihabanye n'ibyo ashaka gukora. Ni ikigisho gishingiye ku gusobanukirwa no kudasobanukirwa. Pilato yari asobanukiwe ko abayobozi b'idini barega Yesu kubera ishyari, ariko ntabwo yari asobanukiwe ko binyuze mu kubaza imbaga y'abantu yarimo gukinira ku mbuga. Pilato yarimo gukinira ku mbuga ku rubuga rw'abayobozi b'idini. Hano hantu hitoreye ijambo. Pilato asobanukiwe ko ibintu biri gutuma abantu barega Yesu atari ikindi cyo cyose ahubwo nisha ibyaha. Arangije wo gufata umwanzuro nk'abayobozi nk'umuyobozi ajya kubaza imbaga nyamwinshi ajya gukina ku mbuga za no kubaza mukase w'umwana. Oya, ikintu kiri hano nuko na Pilato ubwe icyo yashakaga ntabwo cyari kubona we ntabwo yashaka kubohora nde. Yes. Hari uburyo abantu bashinyagurira abantu numva ni ukuvuga ngo ibi byigisho byose ni uburyo Yesu yashinyaguriwe no mu mvugo bakoreshaga kari agashinyaguro. Ni ukuvuga ngo umuntu ashatse kubohora umuntu ariko nabinyujije navuze nyirize narangira murashaka ko tubohorera umwami w'Abayuda yigize umuntu nyine umufitiye impuhwe ariko ntabwo zari impuhwe nawe ubwe yashakaga ko baraba arugite ahabara umuruho. Noneho kino kintu gitindiho cyane kubona ko abantu bari mu rirongo ukajya kubagisha inama we asobanukiwe neza ko ishari iryo ari gutuma Yesu bamuzana aho ngaho arangije kubagisha inama. Nihe nama yo kumugira hano ngo yarahise yinjira mu itsinda uko ijuru ryafataga Abayuda babagabanira Yesu nawe yahise yinjira mu kibuga cyabo. Ibintu bikunze kubaho kuba mu isi yabaye isi y'akajagari aho ukuri kutagikora. Umuyobozi ashobora kubona ko uyu muntu arengana ariko kubw'inyungu ze cyangwa se gukunda ubuyobozi kugira ngo atavaho akemera ko akore ibidakorwa cyangwa arenganye umuntu kugira ngo atava ku buyobozi. Iki nicyo cyabaye kuri uyu mugabo Pilato. Pilato yari amaze kubona neza ko ibyo bamurega byose ni ishyari ni urwango ni iki, ariko ntiyafata umwanzuro nk'umuntu w'umuyobozi aca imanza zitabera. Niyo mpamvu bana b'Imana tugomba guca imanza zitabera. Hano harimo kubera ubwo yari amaze kubona ko uyu muntu arengana nta cyaha afite. Yagomba ko yari umuyobozi afite afite yo kumurengera arangije aho yamumurengere aramurenganya ngo ashimishe imbaga y'abantu. Ni iki gishobora kugufasha kwirinda gukurikira ikivunge cy'abantu mu gihe imbaraga ziguhatira kubikora ari nyinshi? Abantu we kore ibi ndamugira inama gato ndakubwira abantu umuntu uzagusaba gukora ikintu hote yaba umwana yaba umuntu mukuru akavuga ngo nta mwanya wo kubitekereza ufite. Kiriya kintu kiba kirimo umutego mubi cyane kubera ko beretse ko hari igihe udafite umwanya wo gutekereza. Abagize imyitozo ya gisirikare niho nta mwanya ajya gutekereza. N'abagiye muri ya bintu by'imikino ya karate ho ibyo bagusabye ibyo bakubwiye gukora ni ubitekerezo. Bagira itegeko rivuga ngo kora ibyo bagusabye bose bagusabye ubitekereza warangiye kubikora. Ariko batemewe icyiciro abatari abanyururu bafunze batemewe iyo myitozo ya gisirikare cyangwa yitera amakofi ntihazagire ikintu mukora hutihuta umuntu akibabwiye uko mwamuzi ko akaza nta gutekereza ushyizemo. Reka guhakagira cyo mubyumve. Igikundi cy'abantu kiricaye Danieli turamutegera hehe? Danieli ntarya ruswa. Danieli yubahiriza akazi agira mu kazi ku masaha y'akazi. Tumutegere ku mana ye. Umwami ntahari berekana ko ari neza y'umwami barangira mu kiyi papa twabonye iki n'iki sinya rwose. None mwami sinya rwose umwami arasinya ngo yamenye ko ari umutego bamutayemo bazanye Danieli. So bana b'Imana
mwirinde maganya myinshi, bamushinyagura ngo umwami w'Abayuda na amahoro umwami w'Abayuda. Herahari wa 15:20. Na gatanu nuko Pilato 15 herano 15 nuko Pilato ashatse gushimisha abantu abohora baraba amaze gukubita Yesu biboko aramutanga ngo bamubambe, maze abasirikare bamujyana imbere ye mu rugo rw'urukiko, bahamagara ingabo zose ziraterana, bamwambika umwenda w'umwengeri, baboha ikamba ry'amahwa bararimwambika, baherako batangira batangira kumuramutsa bati na mahoro mwami w'Abayuda. Bamukubita urubingo mu mutwe, bamucira amacandwe, baramufukamira baramuramya. Bamaze gushinyagura bamwambura wa mwenda w'umuhengeri, bamwambika imyenda ye, baramusohokana bamujyana kumubamba. Hano ni amahoro mwami w'Abayuda, bamufutse mu maso agakubita ni n'uwo kubisa, ariko abantu barashinyagura n'ibitangaza. Gasome amagambo yumve. Abaroma bakoreshaga uburyo bukabije bwo gukubita mu buryo bwo gutegurira imfungwa kwicwa. Imfungwa yahamburwaga imyambaro yayo ikazirikwa ku mambo, maze igakubitwa ibiboko byabaga bikozwe mu ruhu biziritsweho ibice by'amagufa, ibirahure, amabuye ndetse n'imisumari. Ikiboko bafataga umurizo w'inka cyangwa ikiri pasike, bagafata amagufa y'amatungo bagenda bayafatisha amabuye yaconzwe twa tubuye duto dutoya ku buryo bakubise bivanaho mu ruhu, bakubise bivanaho mu ruhu, none bakamukubita bafite mu maso ngo ibi babikoza kugira ngo bamufashe kuza gupfa, agupfa ababaye. Noneho icyakurikiyeho, Yesu amaze gukubitwa ibiboko, abasirikari bari bahawe inshingano yo kumwica bakomeje kumushinyagurira, bamwambika umwenda w'umuhengeri, bamwambika ikamba ry'amahwa mu mutwe, baherako batangira kumuramutsa nk'umwami w'Abayuda. Iri tsinda ry'abasirikare ryabaga rigizwe n'abasirikare bari hagati ya 200 na 600 iri bataio yose. Muri iyi nkuru ugushinyagura kugaragarira umusomyi, kuko mu by'ukuri Yesu ari umwami, kandi n'amagambo y'ubukobanyi bw'abasirikari agaragaza ukuri. Igikorwa cy'abasirikari ni ukwigana uburyo abasirikari baramutsaga umwami w'abami w'Abaroma bati ni amahoro Kayisari, bityo bageranyaga Yesu n'umwami w'abami. Ibikorwa by'Abisirayeli by'abasirikari byo gukoba Yesu no kumukubita urubingo mu mutwe, kumucira amacandwe no gupfukama bakamuramya, ibyo bikorwa byose uko ari bitatu bivugwa mu Kigiriki mu gihe cy'inshinga, kigaragaza ko igikorwa cyarangiye. Muri ibyo iki gihe kigaragaza igikorwa cyisubiramo inshuro nyinshi, bityo bakomeje kumukubita, bakomeza kumucira amacandwe, kandi bakomeza gupfukama no kumuramya. Ibyo byose Yesu yarabyihanganiye, yaraceceka, ntiyagira icyo abasubiza. Iyo Abaroma babaga bagiye kubamba umuntu, uwo muntu yagombaga kugenda yikoreye umusaraba yambaye ubusa akagera aho agomba kubambwa. Iki gikorwa cyabaga kigamije kumukoza isoni imbere y'imbaga y'abantu, ariko Abayuda babaga urunuka kwambara ubusa mu ruhame. Muri Mariko hagaragaza ko bamwambuye umwenda w'umuhemba bakongera kumwambika umwambaro we nyuma kumukubita. Bityo ibi bigaragaza ko iki ari ikintu gisuzuguritse Abaroma bakoreye Abayuda icyo gihe naho hantu. Tekereza kugushinyagura kose kuri hano, upfukama no kuramya Yesu nk'umwami muri ubwo bukobanyi bwose. Nubwo Yesu mu by'ukuri yari umwami, ntabwo yari umwami w'Abayuda gusa, ahubwo yari umwami w'abantu bose. Abo bantu ntabwo bari bazi icyo bakora. Kuki ukutamenya kwabo kutazaba urwitwazo ku munsi w'urubanza? Cya conscience jambiye ubumuntu
romuhanga kujya kuba kuvuga ngo ndi umunyarwanda banzwe ndi umuntu hari abantu batari bagera mu rusengero batari mu rusengero badatuka nakuri badatukana rwose nka badatukana batiba badasamba kazi naho mu ryabu rusengero sorry rimwe rero ndikubona umusore mugenzi wanjye twabaganu nyine mu itsinda ry'abantu ntawe ushaka kuvuga rero ngo bagahita bakuru iyo nkuru umukobwa yifuza umusore aramwifuza ku rwego rwo hejuru uyu musore ntabwo yasengaga twe turi ahantu turi mu bintu nyine byacu ibyo ngibyo biri byatse icyo bifana n'amatorero n'amadini yari inshuti yanjye ibyo busanzwe uwo mukobwa yari umunyamico myiza ariko mfatira urugero kuko muri iryo tsinda yarayoboye n'itsinda ry'abakobwa bari aho ngaho umukobwa ashaka gutega umutego umusore umusore w'umupagani rwose nta dini yagiraga umusore aramutega aramwambarira yambara imyenda igaragaza ubwambure arangije aranamusindisha amuha ibyo kunywa bisindisha ikintu cyanunguye umusore nyuma yo kubona ibintu byose no gusinda yanze kuyama n'umusore n'umukobwa nyuma byabaye nk'aho bashwanye aza kumbaza nyine baza ku yari umuntu wabo cyane umusore arambwira ati nabari n'ishyaka imita ryamana uko narenze ko numvaga n'umuntu ajya atajya gusenga nta ibiri yagira niho yitwa adasambara zikina yambwiye umubare w'ubujiji mama we muntu akiri umwana tubibona ari ikintu kibi conscience yari yabifata nibyo Yesu yavuze kuri bene kabo aravuga ati bazi ko kunywa inzoga ari icyaha kuva mu bwana bwabo si uko ari ikintu ariko ibintu byo mu muryango barabizi conscience rero n'ahantu n'umuntu utagiye mu madini arayigira niyo mpamvu hano bavuze ngo no kuba utazi amategeko ntabwo ari urwitwazo rwo gukora nabi hari ibintu byitwa ubugome byitwa ubugome ukubita mugenzi wawe kumugirira nabi baranditswe mu bifuzwe byose mu butumwa bwatoranijwe abakurambere n'abahanuzi ibitabo byose amagambo muzasangamo ngiye kuvuga ngo iyo umuntu arize amara agashoka igitinyaga kimwe cyangwa akitsa umutima ngo mu ijuru kimwe igikoresho cyakorwaga kirahagarara ngo bakajya kureba ikintu kibaye kuri uwo muntu reba rero nibasanga ari wowe ubiteye kuriza uriya muntu noneho bikaba ikintu kibi iyo ari imfubyi iri kurira iyo ari umupfakazi urimo kurira bariya ngo urubanza rwabo rwitaho cyane niyo mpamvu hano uko ibintu byemeze kose waba ubizi ko atari bibi cyangwa ubizi nta gihe na kimwe umuntu agomba kubura uwo muntu muri we nagira ngo mwumve uburemere bw'uburyo Yesu yashinyaguriwe yego ubundi hari uburyo bari abatekinisiye cyane mu kwica babanza kukwica uhagaze mbere y'uko ubambwa ni ukuvuga ngo ibyo ibikorwa byose bakoraga bagira ngo bakubabaze ukiri muzima bivuze ngo urupfu rw'umusaraba ni urupfu rwa nyuma mu zindi mpfu mbi zabaye rwo rwabagaho kuko mbere y'uko ujya ku musaraba wagombaga kubanza gupfa uhagaze kuko urumva niba batayo y'abasirikare 200 magana atandatu baguteraniye bagukoba bagutera ibipfunsi kandi bakoresha za nkoni twabonye zikomeye kuriya kuko yari ari gukubitana iraso rigataruka Yesu areba yitegereza aka gashinyagaro bakoraga bakora ibimenyetso bapfukama ni amahoro umwami w'abayuda kwari ukugira ngo Yesu apfe ahagaze mwumve iki kintu cyabaye kuri Yesu ariko nta kindi cyabigeraga n'abamukubitaga yari yaje kubapfira n'ibyaha bye bari mu isi bose byatumaga agira ati apfa ariko Yesu yari yabonye imbaraga yari yakuye mu gashyamba yasenze yavuze ati data niba uko nshaka ahubwo bityo ute niba uko ugira ute ushaka imbaraga zose zari zamuvuyeho yarimo gukoresha umubiri umuntu ari umuntu nk'uko nawe ubabara ntugire ngo hari izindi mbaraga yari afite ubugome bwari gukorerwa icyaha Yesu yabusogongeyeho urupfu rwatangajwe muri Edeni
igihe bari bamaze kurya rya tunda ingaruka zacu zageze kuri Yesu muri mwanya ibi bintu dutangije abe twavuze ngo agashinyaguro gategeje ubwoko bw'Imana bwamukurikiye ariko ikindi bivuze mu itorero cya bavuze ngo aho Yesu yavanye imbaraga kubivuza ni mu gusenga sinzi urimo ubisobanura asobanura ibijyanye n'agashyamba kayirayo kagitsemane ngo yari ishyamba ahantu imikindo n'umwe mu wacu mu gitondo ngo ni ahantu heraga imizabibu cyane yo kwenga n'imitobe ngo niho Yesu yakorera gusengera n'ahantu bakunda kwamurira amavuta bakamurira amavuta yayo icyo mvugiye ibi ngibi Yesu hano yavanye imbaraga bana b'Imana ibihe by'akaga barategereje tuba twarakurikiye umucunguzi birakwiye ko tuba twaramaze kuba inyangamugayo hari ibintu ushavuye bibiri abantu bakwiye kwitaho uyu munsi twiteguye akarengane uyu munsi uzumva rimwe rimwe umugabo yarahamagaye arambwira ati bose ndagira ati ngewe uri itorero ry'Imana ati umuntu warimvanamo ati nzemera no kuhapfira noneho ndangije akimbwira amagambo ngo azemera gupfira mu itorero ry'Imana ngo azemera kuripfiramo nahise ngira ikibazo mu mutima wanjye kuki umuntu azemera gupfira mu itorero ni umuntu ok niba ushaka gupfira ku itorero hari abantu bagwa muri rusengero bahapfiriye urabyibuka hari abantu bahapfiriye bari abantu bagwa ari akarengane hari abantu bazapfira mu nsengero atari akarengane ari ubujuju ari ubugoryi ari ubujiji kuko hari urupfu muri rusengero nta mwana w'Imana uhaguye ntabwo ari umugambi w'abana b'Imana yuko bapfa imburagihe cyangwa bapfa bazuburye ahubwo Yesu yateguye ko amaraso agiye kumeneka yose y'abana b'Imana akwiye kugira igishinga ntahe icyigisho akagira abana banaki akiza abantu barakiza icyo mvugiye ibi ngibi ni ikihe twite ku bihe byo gusaba ku ijambo ry'Imana ngo igihe tuzabona abantu bari kwiga ibintu byose ngo bagire ubwenge havuyemo ku ijambo ry'Imana tuzakitondere ibikorwa Yesu yakoraga hari abantu benshi babyihaniyemo baza kubibona ehe guceceka kwe gutuza kwe kuba aho ngaho hari abantu benshi byatumye bava mu ngeso zabo mbi bagira ute n'umusirikare umusirikare wari uri muri batayo waje ngo atesine ko yapfuye yarambwira ati ngo n'umwana w'Imana twakina ngo utazi ngo n'umwana w'Imana jo enani ura wa muhamye Joseph w'umunyeni mataye yere mu bantu bakwaga inama kenshi ariko ku musozi no yacu yaravuga ati yaretswe n'Imana yagezeho n'Imana yute yagezeho n'Imana iramwita hanyuma ku bantu batwarusoje yarabambwe dusomere Mariko avuga ngo Yesu abambwa ego batangira umugenzi waturukaga imusozi witwaga Simoni umunyakureni ari we se wa Alexandre na Rufo baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu bamujyana ahitwa Igorogota hasobanurwa ngo inyabihanga baha Yesu vino ivanze na simuruna ariko ivanze soma neza vino ivanze na simuruna sipo simuruna ehe simuruna umurongo wa kangahe musoma 23 kumi ngaya tu simuruna ni toro nago byago byala sumuruna baha Yesu vino ivanze na simuruna simuruna ni umuti ubuza umuntu kubabara simuna ehe umuti ehe ariko nyayinywa baramubamba bagabana imyenda ye bayifindiriye ngo umuntu amenye uwo ari butware bamubambye ku isaha eshatu
urwandiko rw'ikirego rwandikwaga hejuru ye ngo umwami w'Abayuda bereke aho ngaho hano bagiye cyakiye mu mushinga wa Yesu yakoreye ndagiye mbasubire mu ukuntu babambaga ku musaraba yabambwe yambuwe imyambaro ye abasirikare barayigabanye barayifindira kugira ngo barebe ukwiriye kuyegukana igereranya na Zaburi kubamba kwari uburyo bwo kwica umuntu utamuvushije amaraso imisumari yakoreshwaga mu kubamba umuntu ku musaraba yaterwaga munsi y'ibiganza mu bujana bita mu bujana ahatari imijyana n'imigarura y'amaraso minini mu giheburayo no mu kigiriki ijambo rivuga ikiganza rishobora no gusobanura ikiganza cyangwa ukuboko ikiganza cy'ukuboko ubwacyo ntabwo gifite ubushobozi bwo kwikorera ibiro by'umubiri wose mu gihe cyo kubambwa imitsi y'ukuboko yashoboraga gushwanyuzwa n'iyo misumari bigatuma umuntu yumva uburibwe bukabije mu kuboko guhumeka byabaga ari ingora bahize kugira ngo uwabambwe abashe guhumeka yagombaga gusunika ibirenge bye byabaga bitewe n'imisumari kandi agahina amaboko nayo bikaba byaratumaga arushaho kubabara umunaniro no kubura umwuka byari bimwe mu mpamvu zashobora gutuma umuntu apfa nguko Yesu yabambwe hano urabona hano mu kiganza buriki hari imitsi ijyana amaso n'igarura ariko hari naho itari barabahanga bari babizi bari bazi hano gutya urya nta mutsi urimo gutya nuri kubona urabona gutya ngo gutya ndahunze niho bateraga imisumari ikagira ikanyura mu nyama rya hano nta mana niho uzabona amaraso no kuva abari make ya cyane kuko nta mutsi noneho kuko hano hantu hadakomeye iyo yabaga kigeraho byahita gashanyuka uko baba ntabwo bamambaga ntabwo umuntu yamushyira ku musaraba ngo bamubambe gutya ba umusaraba urambitse hasi bakawumuryamisha bakamubamba ari hasi bagenda bakubita noneho bakawuterura hari icyo icyobo bagomba kuwushingamo iyo bagishingamo rero ya misumari yose baga bateramo yahita gishanyura ushanyuye ibiganza ushanyuye ibirenge kugira ngo ububabare burusheho kuba urumva umuntu abaremereye ku rwego rwo hejuru kugira ngo rero umuntu afate akwaho gasumari n'ibiro byose ntabwo byakundaga noneho nabo ngo bageze babona ububabare bwe burakomeye cyane bamuzanira ubutita simuntu washoboraga kwita nka penikira ni za penikira kugira ngo ububabare bwe bwagabanuka Yesu arabyanga kuko isaha yo gutanga byari bigeze kandi icyo ushaka kumenya ngo dushaka kugira ngo tuvuge jambiye agashinyaguro urupfu Yesu yapfuye ntabwo twabona ukuntu turavuga ariko rwari rukomeye uyu muntu apfuye uyu muntu apfuye gutya ni mubaye uri gusoma mu gitabo cya Yohana rimwe adusomere baravuga ngo mbere na mbere hari ijambo ijambo yahoranye n'Imana kandi mu byaremwe byose nta na kimwe gitari nyina abakoraga ibi ni ba bantu batazi n'ukuntu baremwe bibonye kuri iyi si ibiti bamubambagaho ni ibyo batazi ukuntu so abantu turatinyuka kandi ibintu jambiye byo gutinyuka gutya ntabwo bize umunsi umwe ngo umurage yenda ibyo dutinya ibintu uko yari kumenyereza intambwe dutera intambwe tujya habi dutera tujya habi birangira tubaye ibisazi ndagira ikintu bitinya inyamaswa abantu yaretswe n'Imana naho noneho ngendera usomere intega itatu gatatu urupfu rwa Yesu yaretswe n'Imana maze isaha zibaye esheshatu yego haba ubwira kabiri mu gihugu cyose ugera isaha ya cyenda ku isaha ya cyenda Yesu avuga ijwi rirenga ati eroi eroi rama sabakitani bisobanura ngo mana yanjye ni iki kikundekesheje maze bamwe mu bahagaze aho babyumvise baravuga ngo dore arahamagara Eliya nuko bamwe umwe arirukana yenda sipongo ayuzuza inzoga ikereta ashyira ku rubingo aramusomesha ati reka turebe ko Eliya aza kumubambura maze na karindwi maze Yesu avuga n'ijwi rirenga umwuka urahera
mana yanjye ikikundikishije ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko bugaragaza umusaraba nk'ahantu hijimye cyane mu buryo bubiri ubw'umubiri ndetse n'uburyo bw'umwuka umwijima udasanzwe wabuditse i Karuvari uhera saa sita ugeza saa cyenda z'amanywa kuwa gatandatu maze isaha zibaye eshatu haba ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya cyenda amagambo Yesu yavuze ku musaraba yiswe ugutaka kubwo utereranywa ubwo yasengaga abaza Imana impamvu yamutereranye yasubiragamo amagambo aboneka muri Zaburi andi magambo ameze nk'ayo yo muri Zaburi aboneka no muri Mariko agaragaza yuko ibyarikwe byera byasohoreye mu rupfu rwa Yesu kandi ko ubushake bw'Imana bushobora gusohorera no mu migambi bibi y'abantu yagombaga gupfa agapfira abantu ari ubushake bw'Imana upfa agapfira abantu nubwo abantu babikoze kuri bashakiraga ikindi kiremwa muntu nubwo bazabibazwa nta kizazwa ni uzusohora ariko gusohora bizagira ute rero ngara umuntu rero ndi mu bwango ibintu byose kwisi bikosha by'Imana kugeza muri Satani cyane bakoze biriya ariko Imana yabyo ndimo kizakamu ibintu byose babwirwaga ko ari biki bakoresheje umujinya ahubwo byavuyemo igikizo mu ibi nari kintu byagishije jambe ari ukuntu ubona abantu baje no kano kuvuga abantu ugategura imishinga yawe ukavuga ati ngiye jambiye shaka yuko uyu mwaka urangiye amaze kubaka inzu ni urugero ukayitegura inzu iri aho rwose kuva rwose bizakunda igihe urimo uyizamura igeze hagati bikanga pe byamara kwanga mana kuki ibintu nk'ibi bibaye biki n'ibiki muri situasheni nk'iyo ntushobora kumva ikiri kuba aho ntabwo wumvishe tujye ahandi wakurayiza usabye akazi ahantu cyangwa gusaba ishuri wujuje ibisabwa byose amanota yari afite bakeneye ibintu byose ukabona ku kazi ntabwo aguhamagaye akavuga ku mana kuki ngende ni umunyamahirwe kuki ibintu byanjye buri gihe bidakunda ni iki n'intera umwaka ariko ikintu ashima Imana after that igihe kiragera iyo kimara kigeze ugashima ko bya bintu byabaye ugashima impamvu utabonye ka kazi ugashima impamvu rya shuri utaribonye hari abantu bifuje kwiga kenshi cyane amashuri biranga uyu munsi babakuye ari inzira y'Imana kuko hari igihe Imana hari igihe Imana ubona ko yagushaka kubaka hari igihe kubisanduka yo guhanga umwuka wawe kandi erega Imana izi dukeneye hari ibintu byinshi twirukira ugasanga urarwanga ukarwana intambara yawe ugasanga ntibiciyemo rimwe na rimwe uravuga ati nk'uko waramaze kubivuga ati nyamara nta mugisha mfite ni muvumo sinzi ariko burya Imana ibifite inyigisho ibifite iki umugambi mwiza kuri wowe ariko nanone ibi ni uburenganzira mu bwa bagome bakoze bwo kwica Yesu muri buri Imana ngo urabizi ngo agomba gupfa oya ibyo Imana igiye kugikoreshereza hano hagatambura batanze bagiranye ibintu bavuga ku mubatizo Yesu yarabatijwe nk'uko twabonye muri Mariko rimwe nyamara hano kuri Mariko 5 twabonye abantu barasaze Yesu ababwira ati se umubatizo uzabatizwa muzawabatiza muzawashobora ibi ngibi Yohana abatiza Yesu umubatizo wa Yesu umubatizo Yohana abatiza Yesu wa Yohana ariko Yesu wa umubatizo ye agomba kubatizwa wa muzanye Yesu wa umubatizo wa Yohana ngo basoze ibyahanu ariko hari umubatizo wari umuvanye mu ijuru yaraje kubatizwa Yohana ishusho ya Eliya twayibonye guhamagara Eliya ku musaraba ijuru rikinguka umwenda utabutse ahera kabiri umwenda utabukamo kabiri Yesu arimo asenga ijuru ryaramurebaga impamvu ryamurebaga ni uko agipfa ngo ijuru ryari rikurikiranye umuhango wose w'i Karuvari ikimenyimenyi ni uko agica umwuka ugashira igitambo cyashoneye Yesu cyashize kirigendera umwenda rukingirije ahera nawe uratabuka nk'ikimenyetso cy'uko ibintu byose byaraga kuri iyi si bijyanye no gucungwa kwa muntu birashoje nyirabyo yarabonetse bitangiye ibirori nubwo abantu bari bafite imigambi mibi ibyo Imana yari ifite mu mugambi byagezweho kuki ibi byari bikwiye kudufasha kumenya ko uko byagenda kose dukwiriye gukomeza kwiringira Imana kandi tukamenya ko ukugira neza kwayo
kuzatsinda twakwangwa twatukwa byo papa byose imana mu ruhande rwacu ikintu kiri hano nuko bene data twe gukinisha ikintu kibi cyaha yego cyaha ni ikintu kibi cyane kuko urebye ibintu byabereye hariya amasaha agera kuri atatu igihugu cyose cyashuzo umwijima kibaza mu kintu kibaye kibaza nukuvuga ngo icyaha nicyo cyateraga burabwira kabiri bwabaye wari umwijima ukomeye cyane kubera iki kubera icyaha binyereka binyibutsa uburyo umwana ikunda umuntu amaze kubona umuntu acumuye uburyo mu ijuru hacuze umwijima amakamba abamarayika bakagirute bagakura bagashyira hasi mu ijuru intanga zigashwekera indirimbo zihagahagarara kubera icyaha icyaha ntabwo ari ikintu cyo gukinishwa ni ukugihunga twivuye iki twivuye inyuma imana tugiye neza tubashije kugihunga yarahambwe aruhukira mu gituro hera kuri 22 twibujije cumi na gatanu iyo ni twizi gusa bahamba Yesu yego bugorobye kuko wari umunsi wo kwitegura ari umunsi ubanziriza isabato Yosefu umunyarimataya umujyanama w'icyubahiro kandi nawe wategerezaga ubwami bw'imana ariye aratinyuka ajya kwa Pilato asaba intumbi ya Yesu ariko Pilato yari agitangara yuko yaba amaze gupfa niko guhamagara umutware w'abasirikare amubaza yuko amaze gupfa koko amaze kubyemezwa n'umutware w'abasirikare aha Yosefu intumbi nawe agura umwenda w'igitare arayibambura ayizingira muri uwo mwenda w'igitare amushyira mu mva ye yakorogoshowe mu rutare abirandurira igitare ku munwa w'imva Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yosefu babona aho ahambwe hano arimo dushaka kureba no kwegera ku musozo Yesu yapfuye ndetse ibintu byabo byemezwe bagombaga ariko Pilato ntiyabyemera ura Yesu yaravuze kubwira abigishwa be kandi nta Yesu Yesu yigishizaga habaga ari za maneko noneho Yesu abwira abigishwa bati nzapfumwe kwa tatu nzu izi mpunzi zagize mu batambyi so no kwa Pilato zagize nanjye nakubwiye ngo iki ngicyo kibaye mu gihugu nabira kuriya dukora biki n'ibiki ebo kwagira hari abantu bashinzwe abatasi hari abantu bakomeye cyane kugira ngo wa muntu ko mbisha yitwa rwango azazu azazuka abasirikare bagenda bemeze ko yapfuye baragenda bateca umurwa mu rubavu hasohoka mu amazi amaraso yari amaze kuvura yari amaze kuvura abasirikare ngo umurwa yapfuye Pilato ngo umurwa yapfuye Yosefu noneho umunyeri matari umuntu utazwi ari umwigisho ntabwo ari kosa wenda sinzi yakozwe baravuze ngo yabaye ubwa mbere n'ubwa nyuma esa ngo ntabwo mu bwari ubwa mbere avuze ngo ntabwo ugiye kuvuga mu buryo bwiza ariko ndaza kubabwira Yosefu ahantu yongeye kugaruka Yosefu umuntu arahinguka muri abantu bamwe bashinzwe kwica Yesu babandi bakoraga inama abigishwa bose bagiye birukase twabonye n'urukase yaba busushize Yosefu araza ati ubundi utari wajya kure ubundi ukuntu babanye na Yesu imyaka ijana kuriya ubundi abigishwa nibo bari kuba ba mbere bari kujya gusaba intumbi yo kugira bamushyingure kandi batumye ko nawe ibyago mushobora Petero baba wari wabaye kare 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 yari yahunze kare kare usigara undahunga yabwo gusa icyo rero bari bisubire mu mirimo yabo ubwabwo ari bwabishe bihishe bagize gute rega buriya batabaga ntabwo ubizi Petero baba bigishwa nakuri kuko bari abantu nabo babikwa ba Yesu nubwo tubitekereza bari abantu iyo murebye mindset yari afite bose ntabwo barakurikiye Yesu bari barakurikiye ama opportunity bamubonagaho bamwe bazaba minisitiri abajya bajya bajya
Baba yabiko ba Yesu namwe muzahabwa imbaraga mwuka wera namanuki kandi muzabaga wo kumamya naho sundo yego hamya gute batebangira batebangira iki kintu rero kinyibutsa ko hari abantu tugira nyambere bavuga ati nyamara ntinterwe ngo bagomba kubona abantu ehe ukamwishingikirizaho bavuga ati nyamara jambi azahagira ariko igihe uzagira ibibazo ntuzatangara umuntu watekereza ko azagufasha se uzagufasha ahubwo Imana izategura undi muntu ya kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro ikindi kintu gikomeye cyane hari abantu baba ari aho ngaho ari ab'Imana ariko batagaragara bityo ntibacira urubanza aroje ngo ni mu buryo ki hano ngo Yosefu yazanye umwenda yo kuzingazingiramo umurambo wa Yesu maze awuramisha mumva yakorogoshowe mu rutare iyo mva yari nini bihagije ku buryo umuntu yashoboraga kuyigendamo ahagaze twabonye ko mwari yari yanabagaje n'abarebye akabona aho Yesu arya mumva usibye Yosefu umwanditsi w'ubutumwa bwiza avuga ko abagore babiri babonye aho hantu Mariya yamugadeye na Mariya nyina wa Yakobo abo bagore uko ari babiri hamwe na Salomo babonye aho Yosefu yahambye Yesu kuko babibonye bari kuri uko ari batatu bagiye kumva Yesu kwa mbere basubiye bagiye kurangiza umurimo wo gusiga umurambo wa Yesu ibihumure kucyo bagore uko ari batatu bavuzwe hano hagaragaza ko abo bagore bari kuzaba bahamya ko buhamya bwo kumva Yesu yari rimo busa babonye Yesu apfa bahari bagomba kubona zuka bakamya ko Yesu yazuza ni mu buhe buryo ari ibintu bihabanye kuba abayoboke ba Yesu barabuze muri iki gikorwa mu gihe umwe mu bari bagize itsinda ry'abanyarukiko itsinda ry'abantu baciye Yesu urubanza yabaye intwari ni mu buhe buryo twakizera ko mu bihe bikomeye uruhare rwacu natwe rutabura uwiteka azadushoboza ndagira ngo usome ibintu biri hano noneho uradusoreza inyunganizi usenga Pilato yifuje cyane gukiza Yesu ariko yabonye ko adashobora kubikora ngo amaze agumane icyubahiro n'ubutware bwe aho kugira ngo abure ubutware bwo ku isi yahisemo gutanga utariho urubanza ngo abambwe ni kangahe hano ku isi batinya ni bangahe batinya kubura ibyabo cyangwa kubabazwa maze bagahitamo kwirengagiza ukuri umutimanama wahawe inshingano biganisha umuntu mu nzira imwe naho bakwikunda no kwihugiraho bikaganisha umuntu mu nzira ihabanye n'iyo wa mutima yajambo koshi yasagarutse Imana yeretse abantu ibyo guhita mu byiza ariko hahitana kwihugiraho ibyagenda gute muzi ikintu kibera gute uri ikintu umutima namwe mukubwira umuraba ukurura uganisha mu nzira mbi maze uwemeye kumvira umubi akajyanwa nawo kugeza yisanze mu mwijima wo kwishinja ikibi ibicumuro byacu byose byashyizwe kuri Kristo we wabaye incungu yacu n'ubwishingizi bwacu yabazwe mu munyabyaha kugira ngo adukize gucirwa iteka n'amategeko ibicumuro by'abakomotse kuri Adamu bose byari biremereye umutima we uburakari Imana iterwa n'icyaha no kugaragaza kutishimira ibicumuro byayo byose byatsikamiye umutima w'umwana wayo mu buzima bwose bwa Kristo yigishije abacumuye batuye isi ubutumwa bwiza bw'imbabazi n'urukundo rw'Imana umugambi we wari uwo kuzanira agakiza abanyabyaha ukageza no ku munyabyaha ruharwa ariko kubera umutwaro w'ibyaha yari yikoreye ntiyashoboraga kureba mu maso y'Imana kudashobora kubona mu maso y'Imana muri iyi saha ikomeye y'umubabaro byatewe umukiza agahinda mu mutima kadashobora kumenywa n'umuntu n'umwana w'umuntu ako gahinda ko mu mutima we kari kenshi cyane ku buryo atashobora kumva ububabare bwe bw'umubiri hano agahinda kari gafunga n'ikirere cyamuzwa n'Imana nshuti bavandimwe Yesu adukoreye ibikomeye yaciye inzira tutari gushobora kwicira mureke tuyinyuremo kuko ngo abantu batazakira ubutumwa bwiza ngo bakire amaso n'igitambo cyabo bayasige ku nkomanizo z'imiryango yabo ab'ikimenyetso cyakora abana b'Imana iki gikombe yanywereho bazakinywaho gikubye ishoro karindwi ububabare yanyuzemo
ugushinyaguriwe ibyago birindwi bizaza bikubye ububabare inshuro nyinshi ndabifuriza ko twakemera koga muri amaso ngo yatumenyeshe ya reka nanjye ngiye kuvuga ngo yego izi nkuru za Yesu zirababaje ariko by'ukuri Yesu yahuye n'umubabaro ukomeye cyane yego ariko kubabara kwa Yesu niko kwaduteye ibyishimo kandi ducungurwa urupfu rwa Yesu rwatumye tubaho kubambwa kwe kwatumye tubamburwa ni ukuvuga ngo ibi bitwereka neza ikiguzi cy'icyaha kugira ngo uwari gupfa haboneka umuntu umugira mu cyimbo wari upfa ikiguzi cy'icyaha ni upfa ariko urupfu ntabwo twarupfuye Imana yemeye kwitanga ubwayo iki kintu natwe twebwe Imana Yesu yaragikoze uruhare rwe yararangije ikintu gisigaye ni iki ni ukwizera Yesu Kristo kwizera ko uno mubabaro niyo mpamvu tukibyiga ibi bintu kwizera ko uno mubabaro ari wowe udukijije kwizera ko urupfu rwa Yesu kubambwa ku musaraba urupfu rwe no kuzuka ari byo byadukijije nibyo byonyine dushoboye gukora yose nibyo byonyine dushobora kwizera iki cyonyine ni iki kizaduha tike yo kutazahuma kuri ka gacuma ku wari umaze kuvuga bantu b'Imana twizera itabu rya Yesu twizera amaraso ye kuko ariyo yadukijije ibyo tutari twikorera Imana yaduhaye yaduhereye ku mwanya dutanze tuyiha agaciro mu izina rya Yesu rusange Imana Imana mutanga bugingo turagushimye kubw'amagambo yawe meza warababajwe urakubitwa ukorerwaho ubufindo urashinyagurirwa mu rwego rwo hejuru ariko nta kintu cyabiguteraga uretse njyewe n'ibyaha byanjye Uwiteka twarakugomeye rwose by'ukuri ariko utwemeye ko biciye mu izina rya Yesu tuvuga ngo mu izina rya Yesu tubabarire Uwiteka utabare ibicumuro byacu amen uduhindure bashya muri Yesu Kristo twebwe ubwacu ntabwo twabasha kwikiza nicyo cyaha turimo kuririmba turagerageza kugihunga ariko bikanga ariko twizeye Yesu Kristo ko ari we utubashije amen atubashije ko tudakora icyaha amen tugira umutima wa muri Kristo Yesu utuzamure tugeze ku rugero rwa Kristo kandi twizeye ko ubishoboye rwose harabadukurikiye n'ukuri bumva amagambo buri munsi ava mu kanwa kawe ubarinde kuyakerenza amen n'ukuri ubahe kuyizera ubahe kwizera Yesu Kristo kuko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo tubashishe data kwe kuzahorwa n'isoni kwe kuzaba muri ba wa mugabane uzazukira gukorwa n'isoni ahubwo tuzazukire ibyishimo tuze gusanganira ni mu izina rya Yesu dusenze amen amen.